Turabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo ni Bosco, ndagarutse kuri The Book TV. Hari hashize igihe gito tuganiriye, nanone ndagarutse ku kiganiro kitaza gutinda. Uyu munsi turavuga ku bintu bidasanzwe, turavuga ku bimenyetso n'amarenga biyoboye isi. Ese bikomoka he? Ese ninde sekuruza w'ukuri w'abaframaso? Kubera ko impamvu tuvuga kuri ibyo bintu si uko ari ukugishaka kubyamamaza, nuko isi turi dusohoyemo ni isi ifite signature za Satani ahantu hose, ku buryo bigoye kuyihagararamo ubyirinda utabasha kubikoraho. Twagiye tubona ibyigisho byinshi bigenda bitunga agatoki bimwe na bimwe, bivuga ko tutagomba gukoresha ibikoresho bimwe na bimwe kubera yuko ari ibikoresho bifite ibimenyetso bya Satani. Uyu munsi rero ndashaka ko dushira amatsiko cyangwa se tugerageza kwerekana bimwe mu bigaragara tutabasha guhunga ngo byemere tukiri mu isi. Hari umuntu wigeze kwita umwana we tukiri mu isi. Tukiri mu isi dufashe igihe mu ntambara, kandi Satani yashyize mine ahantu hose, yashyize signature ze ahantu hose. Biragoye ko tubasha guhunga bimwe mu bimenyetso bikomeye by'ubwami bw'umwijima duhura nabyo mu buzima bwa buri munsi. Niyo mpamvu nakunze kugenda nyimpaka n'abantu dufatanyije uno murimo, nkabahamagara bamwe bitewe n'ibyigisho basohoye. Ntese kubera iki wasohoye iki cyigisho kimeze gutya? Tukajya impaka ugasanga ntabwo bashe kubyumva. Ariko uyu munsi nagerageza mbereke ibintu byinshi ku buryo bimara amatsiko. Ibyo tugenda tubona tukavanga ibi ngibi bituruka kuri Satani tukabikoresha, bituruka kuri Satani tukabikoresha. Reka turirimbe indirimbo ivuga ngo ni hehe abizera bazajya kuba. Turaririmba igitero kimwe cyonyine kugira ngo tutaza gutinda. Iravuga ngo ni hehe abizera bazajya kuba muri isi ntaho tuzakirira. Ni hehe abizera bazajya kuba muri iyi si ntaho tuzakirira, nta hantu hatagerwa n'umubisha, ibibi nta hantu twabihungira, ntaho ntaho mu isi ntaho. Mu ijuru ni iwabo w'abizera, naho naho mu isi ntaho. Mu ijuru ni iwabo w'abizera, Yesu ni ugira amahoro meza. Urupfu n'ibyago ni ubitsinda, abashaka ubugingo budashira. Nimumwizigira zabarengera, muze mwese dushengere. Mu ijuru tuzimana n'Umukiza, muze mwese dushengere. Mu ijuru tuzimana n'Umukiza. Haleluya! Ni hehe abizera bazajya kuba ko muri iyi si ntaho tuzakirira? Nta hantu hatagerwa n'umubisha, ibibi nta hantu wabihungira. Umuririmbyi umwe niwe wavuze ngo, sinzi niba ari umuririmbyi cyangwa se ari umuvugabutumwa, wavuze ngo isi ibaye imburabuturo, ibibi nta hantu wabihungira. Niyo mpamvu rimwe na rimwe tujya dufata igihe tugata igihe tukabwiriza ubutumwa butari bwo, tuvuga ngo dore ngo bino ni ibimenyetso, ngo bino mubyirinde, ibi mubyirinde, ibi mubyirinde. Nyamara biragaragara yuko iyo urebye Satani uko yateguye urugamba rwe, ubona ko yateguye igihe kirekire. Umwongereza niwe wavuze ngo the rabbit hole is too deep, umwobo w'urukwavu ni muremure cyane, kandi hagiye harimo ibintu byinshi cyane tutabasha gusobanura byose. Nakunze kubabwira yuko tuzarinda tuva mu isi, Yesu azarinda agaruka, tutarangiza kuvuga ibijyanye n'ubwiru bwa Satani ngo tubirangize. Cyakora Yesu niyerekanwa, haleluya, nagaragara, naboneka, byose bizagaragazwa nk'ibyambaye ubusa. Tuzabireba twumirwe. Mbere yuko twinjira mu kiganiro cy'uno munsi, reka dusenge. Mana, turagushimye, turaguhimbaje, ni wowe waduhamagaye dushyira muri uno murimo, kandi turi abaswa, turi intamenyekana, turi abanyaminwa, ndetse turi n'abanyabyaha.
ubona ko turabo kwizerwa uratweza udushyira muri no murimo mana turagushimye ko ugiye kuboneka hagati muri twebwe katuganiriza akabwira ubwoko bwa tugaceceka ukabwira ubwoko bwa ukabasobanurira ibigaragara ibiri mwisi amabanga ari mwisi ukabasha kubasobanukira kubasobanurira bakabasha kumenya aho gukandagira niko bakwiriye kwitwara urakoze kuri Imana igira neza uri Imana y'urukundo turagushimye ko wumva mu izina rya Yesu Kristo niho tubisabye amen. Reka duhusuhuze abantu, turasuhuza abakunzi ba Dabuk TV aho bari hose ku isi, muri Afurika, Iburayi, Asia, Australia, hano muri Amerika turabasuhuje. Imana y'amahoro ibampere umugisha. Tumaze iminsi tuganira, mumaze kutumenyera, tumaze kuganira ibiganiro bigera mu 136. Ndi hafi kuzongera kubisubiramo mu bundi buryo, kubera ko hari ibintu byinshi abantu bakunda kugenda bambaza, nagiye mbyita amazina uko mbibonye, abantu bakanyanikira ngo ikiganiro wavuze mu ibingibi wakongeye ukakinyoherereza, nkabura uko nkagishaka cyangwa se nkabona umwanya wo kugishaka, sinshobora kubona, cyane ko mbabwimbazwa n'abantu benshi cyane. Turi hafi kongera gusubiramo bimwe mu biganiro dufatanyije n'undi muntu, akajya mbaza ibibazo nkagenda musubiza. Buriya igihe cyo gukora ibiganiro bimeze gutyo nza nikigeraho tuzakivuga tuzababwira dutangire kubikoraho ibiganiro bimeze gutyo. Uyu munsi rero ikiganiro cy'uno munsi kiswe ibimenyetso n'amarenga biyoboye isi bikomoka he. Muraza gutangara ibimenyetso n'amarenga biyoboye isi bikomoka he? Ninde sekuruza w'ukuri w'abaframaso? Ninde sekuruza w'ukuri w'abaframaso? Aha, reka tubasomere article nabasomeye yo muri Le Monde yanditswe n'umugabo witwa Pierre Yves, yayanditse ku itariki ya 28 z'ukwa kabiri muri 2017, ayandika ayipibriya cyangwa ayishyira muri mu kinyamakuru cyitwa Le Monde. Pierre Yves ku itariki ya 28 z'ukwa kabiri 2017. Iyo article yayise Le Marque, ibimenyetso cyangwa brands mu cyongereza, marike z'imodoka, marike z'imyenda, marike z'ibikoresho biri electronique, nibyo bita brands. Le Marque, ibimenyetso, nababwiye ku isi yobowe n'ibitabo amarenga n'ibimenyetso. Ibimenyetso n'amarenga biyoboye isi bikomoka he? Ninde koko uyoboye? Ninde koko sekuruza wa Framason? Ninde sekuruza w'ukuri wa Framason? Umugabo yanditse ikinyamakuru, yanditse article yitwa Le Marque, ayipubliye muri Le Monde ku itariki ya 28 z'ukwa kabiri 2017. Ntabwo nyisoma yose, ndasoma paragraph ebyiri ibika bibiri gusa, hanyuma mbibasobanurire dukomeze n'ibindi. Yaravuze ngo nusome le de soupçonner les origines obscures mystiques ou astrologiques de tous ces symboles qui nous entourent, nous fascine et que nous utilisons au quotidien. Ngo turi kure yo gusobanukirwa inkomoko y'umwijima y'ibimenyetso bituzengurutse bijya bidutera amatsiko dukoresha buri munsi. Atanga urugero Ed Horas Egre Ed Ed Horas R Degre Dofoko ou Dofoko, Soleil, Lion, Serpent, Dragon, Pyramide, Étoile ou bien d'autres symboles. Ngo ijisho rya Horasi, Horasi ni imana yaba yo mu Egiputa, yari ifite izina ryayo risobanura uri hejuru ya byose cyangwa se imana iri hejuru ya byose. Ubwo ijisho rya Horasi ni ijisho rya Satani, kuko Satani ari we wishyize hejuru ya byose. Amababa y'ikizu cyangwa se ibaba ry'ikizu, izuba, intare, inzoka, dragon, piramide cyangwa se impande eshatu cyangwa se imitemeri, etoile cyangwa se inyenyeri. Ibyo byose turabikoresha cyangwa bikoreshwa n'amasosiyete bita les multinationales, n'amasosiyete akomeye akorera ku isi yose, abikoresha muri logo zayo, kandi bikoreshwa n'amasosiyete secrete cyangwa se imiryango y'ibanga. Kandi ibyo bimenyetso bikaba bikomoka mu mico ya kera cyangwa se mu mateka ya kera y'i Babuloni na Egiputa n'Abaromani na mitoloji greke. Donc Edoras, R degre, R degre, Dofoko, Soleil, Lion, Serpent, Dragon, Pyramide, Étoile ou bien d'autres symboles qui sont utilisés aujourd'hui par les multinationales et les sociétés secrètes trouvent leur origine dans les cités babyloniennes, égyptiennes, romaines ou encore mythologie
greke yibagiwe kuvuga n'u Rwanda. Ibintu bitangaje. Umuco nyarwanda utanga kimwe mu bimenyetso nimba atari na bibiri mu bimenyetso 15 by'aba Framaso. Biratangaje, ndabaza kubibereka, biratangaje. Umuco nyarwanda utanga kimwe mu bimenyetso 15 by'aba Framaso. Nimba hano u Rwanda rukomeri harimo n'umuco w'Abayisiraeli na utanga kimwe mu bindi bimenyetso 15 by'aba Framaso. Cyangwa bibiri, tuvuge bibiri. Dukomeze. Arakomeza arabanga ya démarque que nous devons refuser de porter ou d'en faire la promotion à cause de leurs origines occultes et sataniques. Ngo hari bimenyetso tugomba kureka cyangwa guhakana kwemera cyangwa kwambara cyangwa se gushyira ku mibiri yacu cyangwa ku myenda yacu cyangwa se ngo tubipromoting tubyamamaze kubera ibi inkomoko yabyo iri yo mu mwijima cyangwa se ya satani y'ubwami bwa satani. Nous devons nous dégager du pouvoir de ces marques. Tugomba kwiyambura ububasha n'imbaraga z'ibyo bimenyetso. Car le diable prépare petit à petit le monde à recevoir la marque de la bête, pardon. Kuko Satani ari gutegura akoresha ibyo bimenyetso buhoro buhoro isi kugira ngo yakire cya kimenyetso. Ini marque ça laquelle on ne pourra faire aucune transaction. Ikimenyetso icyo nta muntu n'umwe uzabasha gukora transaction cyangwa kugura cyangwa kugurisha atagifite. Ahita atanga wa murongo wo muri byahishuwe ibice 13 umurongo ibyahishuwe ibice 13 umurongo 16 kugeza kwa 17 ngo iha bose aboroheje n'abakomeye abakire n'abakene abimbatana umudendezo gushyirwaho ikimenyetso ku kuboko kw'iburyo cyangwa se mu ruhanga kugira ngo atagira ugura cyangwa agurisha cyangwa gutunda adafite icyo kimenyetso cyangwa se izina ry'iyo nyamaswa cyangwa se ikimenyetso cy'iyo nyamaswa cyangwa izina ry'iyo nyamaswa cyangwa umubare w'iyo nyamaswa kandi umubare 366. Ntabwo uwo murongo murawuzi neza. Niwe yatanzeho ntuze niwe yatanzeho niwe yatanzeho yatanzeho référence. Mbere yuko ninjira mu bimenyetso 15 ndaza kugira ngo nze kwerekana bimwe mu bimenyetso bikomeye umuco w'abanyarwanda utanga mu bimenyetso by'abaframason. Reka mbereke ibimenyetso bikomeye tutabasha kwiyambura ni uko twagenda kose twakora kose keretse tuvuye kuri turetse gukoresha technology. Mbyerekana iki kubera ko hari impaka zagiye zivuka hagati mu bantu bari kubwiriza ubutumwa. Harabona agiye mpamagara, hari mwene data nahamagaye aravuga ko se mwene data buriya butumwa buvuga ko Apple ari ikimenyetso cya Satani ko tutakwiriye kuyikoresha. Bura butumwa buriya uragira ngo tubigenze gute? Abantu se bafite abakoresha bafite izo ordinateri cyangwa se ibikoresho bya Apple mu biro tuzabazimuka cyangwa se bazabyanga bizagenda gute? Nandi kuganira n'uwo mwene data arambwira ati nimba ari ibyo ngibyo nimba umuntu yakoze hishurirwa rye nawe bya bitabo byawe ntukajye ubisoma. Numva makazi baye ndende ariko nagira ngo mbabwire yuko nta hantu hatagerwa n'umubisha. Ibibi nta hantu tuzabihungira. Turi mwisi nk'abashitsi nabimukira. Iyo wageze iyo uri umushitsi ahantu ushobora kuhagera, ntabwo uzi Imana basenga, ntuzi umwami bakorera, ntuzi imyizerere yabo, ntuzi imico yabo, ariko uzakoresha toilette yabo, uzanywa amazi yabo, uzaryama mu buriri bwabo, uzarya bimwe mu biryo byabo, uzakoresha isabune yabo, uzakoresha bimwe bikoresho byabo, ariko icyurusha bo ngabo baraho ngaho n'ukuri mu rugendo buzacya n'uguma aho ngaho ugakomeza ukagenda. Mwisi turi abashyitsi ntituzayihoramo, turi kugenda tumeze ko mini Pierre kihuye kihule mu gifaransa ngo ini Pierre kihure na masse pas de rouille. Ibuye riri kwitogoza rigenda ntago rijya rifata urubobi. Tugomba kuva mu isi nta rubobi rwo mu isi dufite. Nubwo bwose turwikubitamo, nubwo bwose dushobora gusigana utwatsi twaryo, nubwo bwose dushobora kwamuye, ariko nta yindi nzira dufite yo gucamo.
mwisi niho dufiteho guca nta handi dufiteho guca niyo mpamvu tugomba kugenda komini Pierre kihure kina maspado huye tugomba kuva mwisi nta rubobi bwo mwisi hari mwene data witwa Clement wajyaga avuga ngo tuzave mwisi cyangwa tuzave yakunda kuvuga ngo tuzave mu busore nta mwotsi w'ubusore utunukaho mwotsi w'ubusore yashaka kuvuga ni bya bindi bya bya byo mu busore abantu bakunda gukorera mu busore tugomba kuva mwisi nta n'umwotsi utunukaho nubwo twaciye mu muriro nka Seduraka na Meshake na Bedenego ntabwo Seduraka bari ku na Meshake na Bedenego bari kubura guca mu muriro ariko ko bawusohotsemo nibyo byahamirije Imana yacu ko ari Imana ikomeye haleluya ya twagiye rero tujya impaka n'abantu haba no kuri groupe haba n'abantu ndabahamagara kuko giye sinkunda guhisha ibintu mu mutima wanjye nubwo wona guhamagara ukambwira nabi ariko mba nakubwiye ndababwira barabwira bati ibyo bintu uri kuvuga ntawe bihuriye natwe twa twakoze ubuvumbuzi bwacu nawe nimba ari ibyo uhagarike bya bitabo byawe uri gusomera abantu ariko nagira mbabwire ngo Apple sicyo kibazo Android sicyo kibazo nta ibintu byose turi gukoresha kwisi ni ishati nambaye ushora kuyanaliza ugasanga ifite ayuhuriye ushora ugashanga ifite marike ntazi ahihishe ya yugami bwa satani kuko nta muntu ushora gucuruza uyu mugabo yamaze kubivuga yitwa Pierre Yves muri article yashyize kuri Le Monde ku itariki 28 z'ukwa ku itariki 28 z'ukwa kabiri muri 2017 avuga kuri Le Marque aravuga ngo turi mwisi kandi ibikoresho byo izo marike turazikoresha au quotidien nta twabihungira reka mbaho urugero rworoshye nitegereze hano ahangaha hari abakoresha iPhone bazi icyo bita App Store Apple App Store ni soko online tuguriramo application za iPhone ikimenyetso cyabo ni iki ngiki iki ngiki murakibona kimeze nka kompa ariko nanone kikamera nka ekeri kimeze nk'urwego nanone harimo na za triangle mwongere murebe noneho kino kimenyetso kiri hano kimenyetso ni cya Android ushobora kuvuga ngo mpunze Apple ngiye muri Android njye wundi usanzwe nkunda Android ariko sinyikundira kuko ari uko itari satanike Android nayo yo iranabyerura noneho ikoresha kompa y'abaframaso kompa murabizi ko ari y'abaframaso isobanura gushyira mu gaciro no kumezira ni ntuze ni ikimenyetso cy'abaframaso iyo bimenyetso bibiri iyo biteranije bita bibyara ikimenyetso cy'abaframaso kirimo kompa na ekeri kirimo kompa na ekeri yo ibikoresho byo muri geometry byo gupima iki ni ikimenyetso cy'abaframaso murebe hano hasi abantu bose bafite konte muri kuri channel YouTube cyangwa se bakoresha muze bakoresha technology cyangwa se imbuga technology internet n'ibiki byose bazi Gmail ni bake badafite konte muri Gmail iyi M iri hano niyo M bakwita buri y'abaframaso iyi ni M yo kwita iyi ni itaburiya y'abaframaso bayambara hano ku muntu uze kunda bakayifatisha ku costume wambaye ni M yo kwita buri y'abaframaso isobanura maso aba maso donc les francs-maçons urumva ntabwo ushobora kubyihunza igihe ufite channel YouTube igihe ukoresha channel YouTube igihe ufite konti muri Gmail ntushobora kubyihunza Facebook ara abantu benshi bafite konti muri Facebook ifite F ikagira naka kapa kwa uretse ko muri ino minsi bahinduye bagashyiraho ikimenyetso cya infini gisobanura isi itarangira aba sataniste bashaka kohereza mwo abantu niko bavuga iyi Facebook iyi F ya hano ni ikimenyetso cya sekuruza turi buze kureba ko sekuruza wa Framaso atari Hiramabif afite uwamubanjirije banubaha kurenza Hiramabif witwa Tubalkayin nuwo mu ni umuhungu wa Lameki, Lameki ni umwuzukuru wa Kayini. Tubalkayini, turaza kubisoma. Afite ikimenyetso rero kimeze gutya. Kimeze gutya, nicyo kiranga uyu mugabo bavuga ko ari sekuruza wa Framaso. Aha turibuze kuhasoma mu itangiriro, reka dusome mu itangiriro ibice 4 umurongo wa 24. Sekuruza kuri wa Framaso. Ntabwo ari Hiramabif. Hiramabif ni Hiramabif ni nkuko Yohani Batista yabanjirije Yesu
tubarikayeni cyangwa tubarikayini umuhungu wa Rameki ni forana wa Hirama Bifu, niwe wabanjirije Hirama Bifu, niwe abaframaso bubaha cyane. Turasoma mu itangiriro ibice mwaza kumenya imico myinshi yagiye ituruka, nagiye mbikomozaho abantu ntibabyumve neza. Mwaza kumenya imico myinshi yagiye ituruka harimo n'imico y'abanyarwanda. Hirama Bifu tubarikayeni turamusanga mu rubyaro rwa Kayini mu itangiriro ibice bine umurongo wa ka 16 kugeza kwa 22 cyangwa 24 niho tugarukira. Handitse ngo nuko urubyaro rwa Kayini ni ku mutwe w'amagambo uvuga ngo nuko Kayini ava mu maso y'Uwiteka atura mu gihugu cyitwa Inodi. Igihugu cyitwa Inodi mu ruhande rw'iburasirazuba rwa Edeni. Ngo murumva impamvu abasataniste basenga izuba, basenga izuba biragenda bikururana, muraza kubyumva. Arakomeza akavuga ngo kandi Kayini atwika umugore we inda abyara Henoki, yubaka umudugudu awitirira Henoki. Hari Henoki wo muri mu rubyaro rwa Kayini, hakaba na Henoki wo mu rubyaro rwa Seti. Arwitirira umwana we Henoki. Henoki abyara Iradi, Iradi abyara Mehuyayeli, Mehuyayeli abyara Metushayeli, Metushayeli abyara Lameki, Lameki arongora angana ho mu haca karongo. Abantu bibaza impamvu urubyaro rw'umukungugu ari rwo ruri rwinshi ku isi. Abantu b'abapagani bakunda Satani, bakorera Satani, bubahiriza imihango ya Satani nibo benshi ku isi. Muraza kumenya impamvu. Impamvu ikomoka mu itangiriro ibice bine umurongo wa 16 kuzagenda kugera kwa 24. Aravuga ngo Lameki arongora abagore babiri, uwo ni umurongo wa 19. Umwe yitwa Ada, undi yitwa Zira. Lameki ni wa mbere warongoye abagore babiri. Iyo umuntu arongoye abagore benshi agomba kubyara abana benshi. Turakomeza, ni urubyaro rwabaye rwinshi. Turakomeza, Ada abyara umwe yitwa Ada, undi yitwa Zira. Ada abyara Yebaru, abasekuruza w'abanyamahema baragira inka. Murumuna we yitwa Yubaru, abasekuruza bacuranzi n'abavuza imyirongi. Nazira abyara Tubalikayini. Tubalikayini niyo niwe abaframaso bubaha, ndetse ritwere ze zimwe muri ritwere bazitira Tubalikayini. Ni nacyo kino kimenyetso naberetse kiri hano cy'abantuze cya Facebook. Ni ikimenyetso cya Tubalikayini. Tubalikayini umucu Nazira abyara Tubalikayini umucuzi w'ikintu cyose gikebeshwa cy'umuringa n'icyuma. Mushiki wa Tubalikayini yitwa Nama. Lameki abwira abagore be ati Ada Nazira nimwumve ijwi ryanjye. Ahangaha muhatindeho cyane, nigeze kuhavuga ariko nongere kuhavuga. Bakara Meki, nimutegere amatwi amagambo yanjye. Nishe umugabo, atangiye kwivuga. Wa muco wo kwivuga uri mu moko menshi, harimo n'abanyarwanda ba kera cyangwa se nabo wajya bivuga. Ni umuco ugaragaza ubutwari, umuco wo kwivuga ngo nishe runaka na runaka na runaka na runaka. Ni umuco uturuka kwa Kayini, wa bene Kayini. Nishe umugabo muhora kunkomeretsa, nishe umusore muhora kuntera imibyimba. Niba Kayini azahorerwa 7, ni ukuri Lameki azahorerwa inshuro 77. Nishe umugabo muhora kunkomeretsa, nishe umusore muhora kuntera imibyimba. Niba Kayini azahorerwa 7, ni ukuri Lameki azahorerwa 7 inshuro 70. Mite mwumva impamvu Yesu yabwiye abigishwa bari kubigisha ibyo kubabarira, arababwira ngo uzaguhemukira uzamubabarire 7 inshuro 70. Yagira ngo yerekeze urubyaro rwe mu rubyaro rwo kubabarira. Uyu yari afite urubyaro, yari kwerekeza urubyaro rwe mu rubyaro rwo guhora. Nuvuga ngo nimba Kayini Lameki, nimba Kayini yahorewe 7, nuvuga ngo umuntu wari kwicwa cha Kayini yagomba kwicwa, umuryango wagomba kwicwamo abantu 7. We yaravuze ngo umuntu uzanyica cyangwa uzica umuntu wanjye mu muryango we muzice abantu 490. Yesu aje aravuga ngo
mwega mubabarire karindwi inshuro mirongo irindwi mwumve rinye ebyiri zitandukanye rinye rubyaro rw'umukungugu na rinye rubyaro rw'inyenyeri. Reka dukomeze nagira ngo mbereke bimwe mu bimenyetso, bimwe mu bimenyetso. Hari ibindi bimenyetso dukunda gukoresha iyo uri gukora ntuze gukora ubushakashatsi kuri internet, muzi icyo bita Google Chrome. Google Chrome nguko niki kimenyetso cyayo nuko kimeze, ni iki ngiki bashaka kwerekana 666. Hari ikindi kimenyetso dukoresha abantu bakoresha GPS. GPS ngiki kimenyetso gikoresha cy'abantu bakoresha GPS ni ijisho rya Horace. Ningiri hari ikindi kimenyetso cy'abantu bakoresha bashaka imikino muri ntuze muri Android, Google Play ni ishushanya iyi ngiyi, iyi piramide iri mu ijisho rya Horace. Ibi ni ibimenyetso nuko nubwo wagira gute nta nshobora kubihungira. Niyo mpamvu bamuririmbye anavuze ngo muri iyi si nta hantu twahungira Satani. Satani yaracukuye cyane agera kure. Satani yateze imitego ahantu henshi, ntabwo dushobora kubona aho duhungira Satani. Hari umwigisha umwe mu pastor nimba akiriho simbizi, abantu bazi icyarwa barahazi, urusengero rw'icyarwa hari mu pastor yitwa Mushishi. Mushishi ntabwo ari Musisi, Mushishi pastor yitwa Mushishi. Pastor Mushishi yari umupastor w'umunyamurenge, yigeze kubwira abantu ati muhaye muzi ko nkunda umuceri cyane, nimubona umuceri umufuka w'umuceri wanditseho 666 muzowuzanire mutye. Yashaka kubabwira ko nta hantu ushobora kubihungira, ushobora kwanga kurya uwo muceri wanditseho 666, ukambara imyenda yanditseho 666 abizi, ukagenda mu modoka yanditseho 666, ukinjira muri adere, ukinjira kuri adrese, ugatura kuri adrese ya 666, ugakorera mu nzu iri kuri adrese ya 666, ugakora muri proje buriya na proje baziha nimero ya 666. Nta hantu ushobora guhungira ibi bimenyetso n'amarenga byo mu isi. Icyo dusabwa gukora ni iki nk'abakristo, abagenzi bajya mu ijuru? Icyo Pierre Yves yavuze, we don't have to promote them. Ntabwo tugomba kuzipromotinga, ntabwo tugomba gupromotinga bino bimenyetso. Nagiye mbona abakozi b'Imana cyane cyane bari ku mashene YouTube bari gupromotinga bino bimenyetso, ibimenyetso bya satanisme. Akaba afite muri background ibyo bimenyetso, yaba cya kindi cya yine ni yande nababwiye, yaba ikindi kimenyetso muza kubona gitangaje, nagiye kumbona abakirisitu benshi babishyira muri background yabyo. Nimba babishyiramo ababizi simbizi, nimba babishyiramo batabizi simbizi. Kisigaye nibaza ibibazo byinshi. Ninde watsindiye isoko ryo gukora imitako mu Rwanda? Ninde watsindiye isoko ryo gutanga imitako ijya imbere ya background z'aba, ijya inyuma muri background z'aba YouTuber bo mu Rwanda? Ninde watsindiye isoko ryo kwambika abantu made in Rwanda? Kuko ibyo bintu byose babishyizeho ibimenyetso byinshi byinshi bya satanisme. Abantu babikoresha sinzi uko babigenza, sinzi impamvu babikora, ariko ntabwo ibimenyetso ibingibi ari byo biriho byonyine. Hari ibimenyetso byinshi byinshi. Hano hari inuze umuntu wasohoye ibyo bita signe d'allegeance à Lucifer, ni signe zubaha zo kubaha Lucifer. Ni nyinshi cyane ntabwo ushobora kuzirondora. Niyo mpamvu nkubwira ngo isi yose ifite mine. Ibimenyetso byo mu isi, ibimenyetso biri mu isi ni byinshi cyane ntabwo ushobora kubihungira. Icyo dusabwa ni ukutayo promotinga. Ariko dushobora gukora mu mazu birimo, dushobora kunyura ku mihanda, dushobora ni n'amategeko y'umuhanda. Ibimenyetso byo mu mategeko y'umuhanda byinshi bipromotinga izi ibi rusatanisme, nta hantu ushobora kubihungira. Niyo mpamvu uwamuririmbye yavuze ngo muri iyi si ntaho tuzakirira. Ibimenyetso turacyakomeje kubivugaho. Tumaze kumva neza inkomoko y'ukuri y'abaframaso. Ntabwo inkomoko y'ukuri y'abaframaso ari Hiram Abiff, nawe baramwubaha, ariko Hiram Abiff afite umuforana cyangwa uwamubanjirije ariwe witwa Tubalcain. Ni ukuvuga inkomoko y'ukuri y'abaframaso, niyo mpamvu banga imana ni Kaini. Imico imwe y'abaframaso
cyangwa se ya yacu abaframaso bajye bayikoresha mu muze zabo uyu munsi ntabwo ndi bugende ntinda ku bintu byinshi cyane turi buze kurangiza ku ijambo ry'ihumure haleluya turi buze kurangiza ku ijambo ry'Imana ngo uyu munsi naje kubaca umugongo naje kubabwira ngo mumenye gusa ko turi mu rugamba hano mu isi kandi satani yagiye ashyira sinyatire ku bintu byinshi ku buryo nibuka hari igihe muri 93 nigaga muri secondaire ndi bari ndi sinibuka ni hagati mu mu wa mbere mu wa kabiri niko nigaga muri secondaire mu wa kabiri 93 nagiye natumwe na tante irutongo ahantu bita irutongo cyo giye twabaga Kigali nabaga naragiye kubasura Kigali hari hamenyereye kubaho amamine agenda turika mu muhanda ubwo ntangira kujya ngenda nka ngenda ndeba ahantu hari agataka gatose cyangwa se ka korohereye nkagenda mparenga ngasimbuka ngafata hariya nkongera nkagenda mbese narahamutswe mfite icyo bita ihamuka rikomeye mfite paranoia ko aho mbonye agataka koroshye hawatezemo indi kuko mine zari tangiye kujya ziturikana abantu bamwe zikabica abandi zikabaca amaguru ibi bintu byose satana yagiye abikora atega ahantu hose kugira ngo tugire paranoia ko duse nkaho tutabashe kuba mu isi tugomba kuyibamo ariko nkuko nababwiye tugomba kuyicamo comme ni Pierre Kihure kina masse pas de rouille mumbabarire ni Pierre Kihure igitara kiri hano kiri kutuma tubira ibyuya ni Pierre Kihure kina masse pas de rouille uyu munsi rero nkuko nababwiye hari ibindi bimenyetso ngenda mbereka mu musanzwe mubizi hari ibimenyetso 15 by'abaframaso muri buze kubonamo ibimenyetso bibiri bitangaje ikimenyetso cya mbere ni ijisho dusanzwe tubizi ni ijisho rireba byose cyangwa se ijisho rya Horace cyangwa se ijisho rya Providence cyangwa se ijisho rutanga byose niko nabyita ijisho rireba byose ijisho rya Horace ijisho rutanga byose e de la providence niko abyita mu gifaransa iryo jisho muzaribona mu mapiramide gutya hari nabantu bagenda barishushanya hari nabarishushanya bapfutse ijisho rimwe bagasigaza irindi iyo ni kimwe mu bimenyetso by'abaframaso ni ikimenyetso musanzwe mubona ntago uyu munsi naje kubigisha ibimenyetso by'abaframaso ahubwo naje kwereka yuko turi tugoswe nabyo bituzengurutse naje kunga muri article y'uno mugabo witwa Pierre Yves wavuze ngo tuzengurutswe n'ibyo bimenyetso kandi ntago dushobora kubyiyambura icyo tugomba gukora ni ukutayo promotinga haba mu byo twambara haba mu byo dukora bya buri munsi ni ukutayo promotinga iryo jisho rero mwana ariberetse ni ijisho rimeze gutya hakaba ni ijisho riri muri piramide piramide y'Abanyegiputa birumvikana akaba inyuguti ya je muzayibona iyo nyuguti ya je muzayibona muri bayishushanya hagati muri kompa na ekeri bashyiramo inyuguti ya je bakavuga ko iyo nyuguti ya je isobanura Imana muri bamwe bavuga ko isobanura Imana abandi bakavuga ko isobanura geometrie abandi bakavuga ko isobanura gnosis ni ubwenge bw'isi gnosis ni lo contraire y'ubwenge bw'ijuru cyangwa ubwenge bw'Imana ubwenge bw'isi babwita gnosis iyo je isobanura ubwenge bw'isi aryo bita gnosis igasobanura imibare ya mibare yitwa géométrie abantu bize géométrie barabizi ibyo kumezira gupima n'ibiki byose igasobanura Imana ya mana abanyamerika bavuga ngo ni God we trust atari Imana yo mwijuru ahubwo ari Satani hari icyo bita ekeri na kompa ekeri na kompa ni ibingibi nyine ekeri kompa abantu bize imibare barabizi ekeri na kompa inguni na kompa ibyo ngibyo si bisobanura ekeri na kompa bisobanura gupima byose no gushyira mu buryo na gushyira mu gaciro bisobanura ko umuframaso agomba gupima byose kandi agashyira mu gaciro hari ikindi bita ni ikintu kimeze nk'ikimambo
bagikoresha bafigisa ubwato ku mwaro, ni ukuvuga iyo ubwato bagira ngo babugumishe ku mwaro cyangwa se babugejeje ku mwaro kugira ngo butaza gusubira mu nyanja, batera icyo kintu kimeze nk'urumambo gikoze muri plomb kiremera cyane, bakagitera imusozi cyangwa se bakagitera mu mazi hasi kigashimangiramo kugira ngo ubwato butaza kugenda, bagitera imusozi kugira ngo gifatanye ubwato n'umusozi. Nacyo ni ikimenyetso cy'abaframaso cyerekana yuko bashingira mu byo bashinga, bafite imyizerere yabo mu mahoro n'ibyiringiro, ariko ni bya bindi bya byiringiro bitari ibyiringiro byo mu Mana. Ibi ntabwo ndi bubitindeho. Hari inyenyeri muzabona ahantu henshi, muzabona abantu bakoresha inyenyeri mu birango byabo. Nagiye mbibona no mu nsengero byarahageze, mu mubendera byarahageze, inyenyeri imurika cyane. Ni inyenyeri nyine yerekana urumuri ku baframaso. Hari icya gatandatu mvuze, maze kuvuga bitanu navuze maze kuvuga bitanu. Icya gatandatu hari iki kintu, inyundo n'aka kantu, ngira ngo abantu bagiye mu rukiko cyangwa abacamanza cyangwa bizo amategeko barabizi. Inyundo n'aka kantu bakoresha mu bucamanza bacecekesha abantu cyangwa bafata ibyemezo, bari kwerekana ko bagiye gufata icyemezo ku byamaze kuvugwaho. Iyo nyundo yerekana ubutware kandi ikaba inyundo imenagura. Ndamara byumva rwose ko nta hantu wabicikira. Ushobora kuba uri umucamanza ukeneye kubikoresha, ariko ni ikimenyetso cy'abaframaso. Ushobora kuba uri umushinjacyaha, uri umukirisitu uko ukeneye kubikoresha. Ushobora kuba uri umwavoka uzi icyo bisobanura. Ushobora kuba waragiye mu rubanza cyangwa ushobora kuzarujyanwamo uzi icyo bisobanura. Nta hantu ushobora kubicikira. Abaframaso bagiye bashandikisha ahantu hose. Niyo mpamvu nababwiye ngo nk'abakirisitu turi abashyitsi n'abimukira. Kandi hari ikindi kintu, haleluya, tuza kuvuga turi kurangiza, kiduha ibyiringiro. Haleluya, ikindi kintu kiduha ibyiringiro gituma tutagomba kugira ubwoba. Ntabwo dukwiriye kugira ubwoba, ntabwo dukwiriye kugira ubwoba, kuko twashyizweho ikimenyetso. Niko umuririmbyi byavuze ngo twashyizweho ikimenyetso, Uwiteka azi abantu be. Twashyizweho ikimenyetso, kandi ijambo ry'Imana rivuga ngo urufatiro rw'Imana n'ubu ruracyariho kandi rwanditseho ngo Uwiteka azi abe. Nubwo turi guca mu isi y'ibi byose, y'ibimenyetso byose bitugose hirya no hino, nubwo dutegekwa kubikoresha rimwe na rimwe, ariko two kugira ubwoba, two guhinda umushyitsi. Dukomeze, iki ni ikimenyetso cya gatandatu cyitwa inyundo, n'aka kantu bakubitaho. Abantu baba bize amategeko baze kunyandikira munsi uko babyita, uko wakita, niko wakita mu Kinyarwanda cyangwa uko wakita mu Gifaransa, muri komantari babyandikemo. Ikindi kimenyetso gikomeye ni imiba y'ingano cyangwa se imiba y'ibigori. Imiba y'ibigori isobanura prosperite, isobanura prosperite, isobanura prosperite n'umusaruro. Nabyo barabimenye, barabikoresha. Muzagenda mubibona ibimenyetso by'abaframaso, imiba y'ibigori cyangwa bakerekana ihundo. Ihundo bisobanura prosperite. Ikindi kimenyetso gitangaje cyatanzwe n'umuco w'Abanyarwanda kirakomeye cyane. Niyo mpamvu uvuga ngo Abanyarwanda ni ubwoko bukomeye cyane. Abanyarwanda n'umuco wabo ni ubwoko bukomeye cyane. Ntabwo bukomeye mu bwami bw'Imana, ni ubwoko bukomeye cyane mu bwami bw'umwijima. Mumbabarire kubivuga gutyo. Imana turayisenga, Imana turayizi, twagiye tuyisobanukirwa, ariko mu muco wacu harimo ibintu bituruka mu bwami bw'umwijima, birimo kubandwa no guterekera abazimu, birimo kwivuga bituruka kwa Kayini na bene Lameki bo kwa Kayini, birimo ikintu cyitwa igiti cyitwa akasiya. Akasiya ni igiti bita umunyinya. Umunyinya murabizi ko mu Kinyarwanda bayita umurinzi. Abantu babize bumvise ibyo babize ibyo kubandwa no guterekera twarabyize mu mateka. Hari abataragiye babikora twebwe tukiri batoya, ntabwo twagiye tubikora, ariko hari abagiye babikora byo kubandwa no guterekera. Muzi ko iki giti cyitwa umunyinya ni igiti bita umurinzi, ni igiti gikomeye cyane mu muco wa Kinyarwanda. Kiryezoma mu buryo butangaje kiri mu bintu 15 biranga ibimenyetso by'abaframaso. Mwumva Abanyarwanda, muraza gutangara. Mwumva Abanyarwanda bakomeye mu bwami bw'umwijima. Mumbabarire gukoresha iryo jambo. Ntabwo isi yose igiye ifite imico ikomoka kwa Satani. Hari mwene data yigeze kubivugaho witwa
witwa Manoa yigeze kubikoraho ikiganiro, nanjye nigeze kubasomera agatabo gato yakitwa Roshamanisme. Ntabwo nagasomye kose ariko narakaberetse. Shamanisme ni ugusenga, gusenga abazimu. Ibyo bintu byagiye bikwirakwira ku isi yose, bikwirakwije n'ubwami bw'umwijima, byinjira mu mico yose. Igitangaje, umuco wa Kinyarwanda baje kuvanamo kino giti cyitwa akasia, umunyinya, umunyinya, umunyinya. Noneho umunyinya cya kiri gifite n'amahwa, bagishyira mu bimenyetso 15 by'abaframason. Ikindi kimenyetso cyo gituruka mu Bisirayeli cyitwa Ark of Covenant, Covenant. Ark of Covenant cyangwa se isanduku y'isezerano. Ark of the Covenant, Ark of the Covenant, isanduku y'isezerano. Isanduku y'isezerano. Isanduku y'isezerano. Satani nagiye mbabwira yuko ari umwami wa recuperation, c'est le roi de la recuperation. Yagiye arecupera ibintu byinshi cyane mu mico, imico abishyira mu muco we agomba kurema ukayobora isi y'umwijima. Ark of the of covenant ni isanduku y'isezerano. Twagiye twigeze kuvuga ku bintu 15 bizaboneka, bizagaragara mbere y'umwaka 2025. Maze kubona ko isanduku y'isezerano iri mu bimenyetso 15 by'abaframason, nahise numva aho isanduku y'isezerano izagaragazwa muri mbere y'ibihumbi 2025 izaturuka. Ni ukuvuga ngo mu bwami bw'umwijima bafite ibintu byinshi bahishe tutigeze tumenya, dushaka kujya kutuzajya kubona tukabona isanduku y'isezerano bayigaragaje. Icya yari isanduku y'isezerano y'Abisirayeli barayigaragaje, barayishe igihe kirekire, barayikoreye imihango y'umwijima barayigaragaje. Reka two kubitindaho ngira ngo mwibuka idini rimwe cyangwa se icaci rimwe riri mu Rwanda rifite aho rihuriye na sionisme rigira isanduku y'isezerano muri armoire zaryo. Iryo dini cyangwa se iyo caci n'abantu bayisengeramo bagabanijwe mu miryango 12 y'Abisirayeli. Imiryango 12 y'Abisirayeli yongera kugaruka mu baframason. Abaframason nabo bari mu miryango, bagira imiryango 12 y'Abisirayeli, bakongeraho n'umuryango 13 wa wundi wa mugabo yise yanditseho igitabo, wa mugabo yanditseho igitabo cyitwa la 13e tribu. Umuryango wa 13, umugabo w'umwanditsi wigeze kubyandikaho. Aba framaso bafite isanduku y'isezerano bakagira n'iyo miryango 12 y'Abisirayeli. Harimo idini ryo mu Rwanda rifite aho rihuriye na sionisme, rifite isanduku y'isezerano nka armoire, rifite n'imiryango 12 y'Abisirayeli rigenda rikarasamo abakristo baryo. Bise mwumva aho rihuriye n'abaframaso. Dukomeze. Hari icyo bita alitari. Alitari. Hari ibintu twagiye dukopera, amadini yacu yagiye akopera mu bwami bw'umwijima akabizana. Ntabwo urusengero rw'Abisirayeli rwari rufite alitari. Ariko insengero z'Abarumani mu kimuri intuze ya kera zari zifite alitari. Iyi alitari rero iri hano ni alitari y'abantuze y'abaframason, nayo ni ikimenyetso gikomeye. Hari ikintu bita kabo to, ni ikiziriko cyo gukurura. Ikiziriko cyo gukurura, ikiziriko cyo gukurura muzakibona, gikunda kuba gifite kiri no ku myenda y'abasirikare. Ni kimwe mu bintuze mu mita mu mpeta za cyangwa se mu mitako y'imyenda ya gisirikare, cyane cyane abofisiye. Ni ikiziriko gisobanura ko umwe ni umwe mugenzi wawe nimba agize ikibazo, ugomba kumutabara, ukamutera ikiziriko ukamukura muri ibyo bibazo. Abaframason nabo niko bakora, baratabarana pemporute ikibazo mwaba mwene wabo yabagezemo, niyo bari ufite ibyaha bagomba. Nimba umuframason ageze mu rukiko agasanga mwene wabo uyoboye urukiko n'umuframason, hari isinya akora bakamenya ko ari umuframason, akamenya kumusohora muri icyo kibazo mu buryo bw'ubwenge bukomeye. Turakomeza. Hari inkweto. Inkweto zo ntabwo nirwa nzijyaho ntuze nzijyaho impaka, ntabwo zigaragara neza, muzazibona abantu benshi barazigira. Zishushanyijeho ntuze zishushanyijeho ikirango cy'abaframason, ntabwo nzitindaho cyane.
hari ikindi bita umuzinga, umuzinga nguyu. Abazi ubwenge bazi kwitegereza, bagenda bitegereza aho baciye hose, cyane cyane nko mu Rwanda, mu myubakire, mu inzu ikomeye cyane iri mu Rwanda, muzi iki kintu. Ngo murahita mumenya impamvu yacyo. Impamvu abantu bibaje batariko se burani iriya niyo plan nziza yabonetse yo kubaka inzu ishobora kurepresenta igihugu, cyangwa bisobanura iki biriya kintu kimeze nk'umuzinga ucuritse? Hariho n'ugeze kumva bavuga ngo ni iki wo gicuritse ngo cyangwa ni ikimuga? Umuzinga ni ikimenyetso gikomeye cy'abaframaso, noneho gisobanura ubufatanye, nka kwakundi inzuki zifatanya. Muzabibona, hari abantu benshi bajya babitaka inyuma mu ntuze, berekana ko ari ubwiza bw'igihugu, ndabyumva, ariko ntabwo bazi icyo bisobanura. Iriya ntuze ni intuze, n'inyubako yo guha icyubahiro ubuframaso. Hari isanduku, ngo murahita mumenya guhamba mu isanduku aho byaturutse. Guhamba mu isanduku aho byaturutse, serikeye ihambwamo, nayo ni ikimenyetso cy'abaframaso. Icya 15 ntabwo nakwirwa nkijyamo, kuko ni ikimenyetso gikomeye gisobanura probleme cyangwa se ihurizo rya Euclid. Twakwinjira mu mibare myinshi, ntabwo nakwirwa mbyinjiramo, ariko mu 15 bigaragara kiriyezoma Abanyarwanda batanzemo 15 biranga abaframaso. Abanyarwanda batanzemo umurinzi, igiti cy'umurinzi, ariko igiti cy'umunyinya. Abaheburayo cyangwa se Abayisirayeli ba kera cyangwa se bo ba kera batangamo isanduku y'isezerano. Satani arakorekta byose abishyira mu bimenyetso biranga abaframaso. Ibyo mbibabwiriye iki? Mbibabwiye yuko tugiye kwinjira tukagenda tujambura buri kantu, twaziperida, twazasigara dufite paranoya yo mu rwego rwo hejuru, tutabona naho tubasha gukandagira. Nk'uko nari mfite paranoya muri 93, nari mfite paranoya ikomeye yo gutinya icyo bita mine. Ndi i Kigali, najya ngenda nabona ahantu hari agataka kagatose, nkavuga nibura hateze mine, nkakikira nkaca aha ngaha, kandi ntazi n'uko nshobora kujya mu modoka, imodoka igaca kaca hejuru. Turi mu isi dufashe igihe mu ntambara, turi mu isi dufashe igihe mu ntambara. Niyo mpamvu tuba dukwiye kwizigira Yesu Kristo, kwiyambaza Yesu Kristo, kwizera Yesu Kristo, kuko ari wenyine wo kudutsindishiriza. Reka dusome mu Bakorinto ibice ba kabiri, igice cya mbere, umurongo wa 21 n'uwa 22, kugira ngo duse nkaho turangize icyigisho cy'uno munsi. Ntabwo icyigisho cy'uno munsi cyabaye kirekire, kugira ngo ndibuze kurangiza, hari utundi tuntu ndibuze kuvugaho, detaye ya nyuma ndibuze kuvugaho. Reka tuvuge kwa Korinto, urwandiko rwa kabiri rwa Korinto, ibice igice cya mbere, umurongo wa 21 n'uwa 22, niho turangirizaho. Haravuga ngo Imana niyo idukomezanya namwe muri Kristo, kandi niyo yadusize, niyo yadushyizeho ikimenyetso, iduha umwuka wayo mu mitima yacu ho ingwate. Imana niyo idukomezanya namwe muri Kristo, kandi niyo yadusize, niyo yadushyizeho ikimenyetso, iduha umwuka wayo mu mitima yacu ho ingwate. Imana ishimwe cyane. Dufite ikimenyetso tugendana mu mitima yacu, dufite ikimenyetso twashyizweho n'Imana yacu. Haleluya! Nubwo isi izengurutswe n'ibimenyetso, nubwo ibimenyetso byinshi bituruka kwa Satani ari byo biyoboye isi, nubwo isi yatanzwe mu maboko y'inkozi z'ibibi, igatwikira mu maso y'abacamanza baryo. Jambo nkunda kurivuga ryo muri Yobu ibice 9 umurongo wa 24. Isi ikaba yaratanzwe mu maboko y'inkozi z'ibibi, igatwikira mu maso y'abacamanza bayo. Izo nkozi z'ibibi zikaba ari aba bantu bakomoka, bafite sekuruza ho Kayini, bakomoka kwa Tubali-Kayini, umwuzukuruza wa Kayini, bakazamuka bakagera kwa Ahirama Bifu biyitirira, bakagera ku bo tubona ubu ngubu bidekarira ko ari abanzi b'Imana. Bakaba bayoboye abantu benshi cyane mu irimbukiro, ibintu byinshi cyane tugenda tubona, abantu bizigira, abantu biruka inyuma, ni ibyabo. Ubutegetsi ni ubwabo, amafaranga ni ayabo, icyubahiro ni icyabo. Nubwo Imana ibasha kugira ibyo idukuriramo ikaduha, kuko byose nubwo byaba ibyabo, ariko Imana ishobora kudutungisha bike iduhaye, kandi ikaduha umutima ushima. Imana ishimwe cyane. Haleluya! Nubwo byose bigaragara ko ari ibyabo, ariko tumenye yuko dufite ikimenyetso. Haleluya!
kandi icyo kimenyetso ni ikimenyetso kitagerekwaho ikindi kimenyetso. Niyo mpamvu nta muntu ugira ibimenyetso bibiri, ikimenyetso cy'ubwami bw'umwijima n'ikimenyetso cy'ubwami bw'Imana. Iyo kimwe kije gisimbura ikindi. Haleluya. Iyo kimwe kije gisimbura ikindi. Niyo mpamvu rya jambo rivuga ngo abadafite izina ryabo mu gitabo cy'ubugingo bazapfukamira iyo nyamaswa uko bizagenda kose. Babana badafite izina ryabo mu gitabo cy'ubugingo ni nabo bafite cya kimenyetso, ni bo bafite bazakira na cya kimenyetso cya Satani. Ni bo babona ko ibi byose tubona mu isi bagenda bakoyora nta kibazo. Bagenda bakoyora nta kibazo. Turi mu kurangiza. Hari abantu bambajije bambaza ibintu byinshi bijyanye n'ikimenye n'ikiganiro nakozeho ubushize, ntabwo ndi bukigarukeho cyane, ariko nagira ngo mbabwire ngo nakoze analize ku bintu byose guhera kuri bwa buhanuzi bwabanjije. Mumbabare kubisubiramo, guhera kuri bwa buhanuzi bwabanjije buvuga umuntu ugomba gutaha, kandi akaba ari umuntu uzatuvugisha abantu benshi cyane kuza ku cyumweru cy'imihango yose kurangiza. Mbona ko Satani yari yateguye imitima y'abantu cyane, ibyo bita kwa mortisa yatanze yacishijemo abantu buriya buhanuzi kugira ngo yamortise inkuru mbi izabikubita hejuru. Kwa mortisa ni ukoroshya kwa kundi ikintu bakiguterera kugira ngo utege intoki zikikubiteho ukacyakira mu kirere ukakimanuka, nibyo bita kwa mortisa. Satani yatanze iriya nkuru kugira ngo yamortise. Hari igihe binakomeza noneho nyuma, hari igihe ibi bintu iyi fenomene cyangwa se iyi ntuze uru rugamba turimo cyangwa se ibi bintu turimo byakabaro no bikurikira rwa rupfu rwa ya accident yatwaye bari abantu ko ari bane na nuri amwe ne data tuvuga wababaje abantu benshi cyane bakamukorana na demonstration ikomeye cyane bakerekana muze abantu bakamwiruka bakiruka inyuma y'intuze ya serkeye y'imodoka itwaye umubiri we bagenda barira abantu benshi 10,000 birenga bakagenda kumushyingura, bikaba byakurikiwe n'aya makuru yose akurikira n'amafoto atutagiye tumenya naho yagiye yifotoreza, birumvikana ko umuntu yifotoza ntatanga amatangazo, ariko hari amafoto twagiye tubona yasohotse tutagiye tumenya aho yagiye yifotoreza n'ukuntu n'uburyo yagendaga ahagarara n'ibyo yagendaga yerekana. Ntaribwirwe nsubiramo ikintu gishobora gukurikira ibi ngibi kirasa n'ikigeze gukurikira urupfu rw'umuririmbyi ukomeye wo muri Congo RDC. Urupfu rw'umuririmbyi ukomeye wo muri Congo RDC, umuririmbyi ukomeye witwa Alain Moroto. Kandi rero nimba hari nigeze gushaka kumuvugaho Alain Moroto, reka ndebe abantu batazi Alain Moroto ni uyu nguyu. Ntabwo nayimprimye neza, iyi ni ifoto nafashe nka screenshot ari kuririmba indirimbo yitwa Le fruit de mes rêves, imbuto z'iminwa yanjye. Ni indirimbo nziza cyane, ndaza reka nyumvishe ndi kurangiza Le fruit de mes rêves. Impamvu mbabwiye ni uko mushobora kuzajya kubona mukabona abantu batangiye kugira amayerekwa bavuga ngo twabonye Pasteur Niyonshuti mu ijuru, twagize iyerekwa tubona Pasteur Niyonshuti yageze mu ijuru. Imana yambwiye ko Niyonshuti yageze mu ijuru. Ayo mayerekwa muzamenye ko aturutse kuri Satani. Abantu muzumva, umuntu uzumva asohoye amagambo ameze gutyo muzahite mutokesha mu izina rya Yesu iryo yerekweza riturutse kuri Satani, kuko nta muntu n'umwe mu bapfuye kera wapfuye haba bapfuye mbere ba Aburahamu, haba bapfuye nyuma Yesu yaramaze gucungura isi, wari wagera mu ijuru, bose bategereje ahantu kugira ngo tuzazamukane nabo. Ijambo ry'Imana ngo babanje ngo bapfuye bakimwizera niryo niwe bazabanza kuzuka nabo tukamusanganira, tuzazamukana nabo dusanganire umwami ku bicu kandi atujyana tumurikira Imana mu ijuru. Umuntu uzaza akubwira ko avuye ku Imana yamweretse muri paradiso, ko Imana yamweretse umuntu runaka nk'uko byabaye kuri Kizito, nk'uko byabaye kuri kurupfu rwa Kizito, abantu bakajya baza bavuga ngo bamweretswe ngo yageze mu ijuru. Muzamenye ko ari iyerekwa riturutse kwa Satani. Byarabaye kuri uyu mugabo witwa Alain Moroto. Icyo bashaka guhisha ndakibereka. Ibyo bintu byose haba ari amayerekwa abanziriza urupfu, ayo yo kwa mortis inkuru mbi izatwikubita hejuru tukabura uko tuyakira. Satani akaduprepara mu mitima ati hari abantu bagiye gupfa, hari abantu bagiye gupfa bakomeye gutya na gutya, haba ari ibyakurikiye urupfu. Ndaza kubabwira nabyo bikomeye cyane,
kuzagenda kugera ku ibyakurikiye urupfu mu mihango yo kumusezera kuzagenda kugera kuri nyuma yaho bizakurikira abantu bashobora kuzaza bafite amayerekwa ngo bamubonye mu ijuru. Muzamenye ko ibintu byose bituma guturuka kuri Satani. Reka wumve amagambo ya Remo Rotto. Ni umuntu wari ufite impano ikomeye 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 yo kuririmba no guhimba no kwandika indirimbo. Sinzi nimba bivuge cyane, reka mwumve. Reka nyitangire. Mbabarire. Ndashaka ko bitangira. Ndashaka ko bitangira. Kugira ngo umuvugo natangira. Mumbabarire. Turi mu bihe bikomeye, turi mu bihe bikomeye, turi mu bihe bikomeye. Ya, ntabwo ni kubitangiza neza, ariko reka numve uko bitangira hano. Ndi kuvuga buhoro. Satani afite. Ya ntabwo ari kugaragara. Yo, ndi kuzamo urumuri rw'intuza. Nanga ko yamena amaso ndaza kubereka ifoto nyuma. Kubera ko urumuri ruri kubitungamo bikagaragara nabi, ntabwo ndi bubyerekane. Ndashaka kuberekane iyi foto yari ari kuvuga aya magambo apfukamye imbere y'ibendera ry'Abayisirayeli gutyo. Yagiye gukora ino ndirimbo yitwa Freedom Elevre, imbuto y'iminwa yanjye. Yagiye kuyikora muri Isirayeli, yari yambaye imyenda y'umweru dede, yambaye afite inkoni, murabiruzi ko afite inkoni nk'umushumba, yambaye sandari nk'uko Yesu yabaga yambaye sandari agenda muri bira bihanamanje byo by'ibintu ze by'ibibuye byo by'ubutayu bwo muri Isirayeli. Iya magambo yavugaga apfukamye imbere y'ibendera ry'Abisirayeli. Umugabo yari umusiyoniste ukomeye cyane. Mbere yo gupfa kwe, abantu bazumva amagambo uko ntuze yasobanuye uko mbere yo gupfa kwe byagenze, yari afite ubwoba bwinshi, yaje kubasaka kubashaka ba Marcelo Tunasi ngo bamusengere. Afite ubwoba bwinshi. Aba bantu bakorana na n'izi mbaraga akenshi mbere yo gupfa baba barabimenya, babazi igihe bazapfira. Mumbabarire abantu bakunda Remo Rotto. Maze kubona yuko yagiye muri Isirayeli gupfukamira ibendera akavuga ari amagambo imbere y'ibendera ry'Abisirayeli, nahise mbona ko ari umusiyoniste ukomeye cyane. Mbere yo gupfa ko rero yaje gusaka ba Marcelo Tunasi baramusengera afite ubwoba. Marcelo Tunasi aramukurikira ajya kwa muganga aho yagiye kwisuzumisha. Kwa muganga naho niyo amaze umunsi, yahise ahava kubera ubwoba, agiwe nabwo mu iwe arahava kubera ubwoba, ajya mu yindi hoteli kuba ategereje y'urupfu, nabwo arahava kubera ubwoba. Yagiye gupfa afite ubwoba bwinshi cyane. Urwo rupfu rwo rutera ubwoba, birumvikana urupfu rutera ubwoba. Ariko mwibuke Pahuru ukuntu yavuze. Pahuru agiye gupfa aravuze ngo uko agiye amaze kumera nk'ibisuka ku gicaniro, igihe cyo kugenda cyegereje, narwanye intambara nziza, narinze ibyo kwizera, ibisigaye mbikiye ikamba ry'ubugingo. Ariko si yenyine, ahubwo n'abakunze kuzaboneka k'uwo mwami wose. Haleluya. Pahuru ntabwo yatinyaga urupfu. Hari n'igihe bigeze kumuhanurira, umuntu yambara umushumi we aravuga ngo nyiri uyu mushumi Imana inyeretse yuko nagera i Roma aribuze kumufata mufunge, aribuze kuhafatirwa ahafungirwe. Pawulo arababwira ati, uretse no gufatwa no gufungwa, niteguye no kuhagwa ku izina rya Yesu Kristo. Ni ukuvuga ngo iyo uri umukirisitu, uri umugenzi ujya mu ijuru, uzi ko wanyari mu ijuru koko, uzi yuko urupfu Yesu Kristo yarugize irembo, Imana iragutinyura. Muri ibyo bivuze ngo mwajyaga mutinya urupfu, Yesu arugira irembo. Undi muri mu byavuga ngo
Besugira ubwoba bwo kuzapfa, bibwire Yesu, ntuzi yuko umwami Yesu azaza, byose ubimuganyire, bibwire Yesu. Iyo uri umukristo, uri umugenzi ujya mu ijuru, iyo uzi uwo wizeye, iyo ufite ikimenyetso cy'umwuka wera mu mutima wawe, iyo uzi ko iwacu atari mu isi, iwacu ari mu ijuru, iyo uzi ko turi mu rugendo, iyo uhuye n'ikibazo cy'uko ushobora gupfa, cy'uko utegereje urupfu, cy'uko urwaye indwara ishobora kukwica, cy'uko uhuye n'ikibazo gishobora kukwica, cy'uko ugoswe n'intambara, cy'uko ugoswe n'amakuba ushobora kuhagwa, uba ufite Imana iguha imbaraga zo gutinyuka. Nubwo bwose mu ntangiriro ushobora kugira ubwoba, ariko Imana iguha imbaraga zo gutinyuka. Ibyakurikiye rero, reka mbabwire ibyakurikiye urupfu rw'uyu mugabo Alain Moroto. Hakurikiye amayerekwa abantu bari kuvuga ngo twagiye twabonye ngo Alain Moroto ngo mu ijuru, ngo twabonye Alain Moroto, wamubonye mu ijuru gute, wageze mu ijuru gute, ninde wakwe iryo yerekwa abantu bajya bavuga ngo babonye bageze mu ijuru, babona runaka na runaka na runaka, mujye mumenya ko ari kuvangirwa. Rero mu kurangiza ni kugenda mbashyira angarde, nkuko nabashyize angarde bigitangira, babwira ibigiye gukurikira ni ibi n'ibi n'ibi, mube maso, nongere mbashyira angarde ibigiye gukurikira nuko hagiye kuba amayerekwa ngo twamubonye, twumve Imana yatubwiye ko yagezeyo. Ibyo bintu ni ibanga ry'Imana, ni ibanga ry'Imana. Mureke kwivanga mu ibanga ry'Imana n'umuntu wayo. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, Umunyarwanda yaravuze ngo mwiganwa, urwiganwa rwa mushushwe rwamaze abana b'imbeba ku rusenge. Urwiganwa rwa mushushwe rwamaze abana b'imbeba ku rusenge. Urwiganwa rwa mushushwe rugiye gutuma abantu bamwe batangira kwiganura amubwiriza atuko uko yigana, kugira ngo barebe ko bahitinga nkuko yahitingaga. Urwiganwa rwa mushushwe rushobora gutuma abantu bamwe batangira kujya bahamba abantu babo mu masanduku y'imikara harimo igitambaro cy'umweru, bakabambarira imikara kuko babonye hari umuntu ukomeye werekanywe cyane, wagaragaye cyane, wabikoze. Ubu nibyo bigiye kugerwa mu gihe kubona abantu bakomeye benshi cyangwa se n'abadakomeye bagiye kujya kwa dokta amasanduku y'imikara tsiritsiri harimo igitambaro cy'umweru yine Enyan yita kose ibintu byose nzajya mbivugana yine Enyan bagiye mugiye kubona abantu batangiye kubyigana. Icyo nshimira Imana ni kimwe, haleluya, nuko Imana iyo umuntu yamaze kurangiza urugendo rwe mu isi, iyo bamujugunya muri ruhurura akazaborera, iyo bamujugunya mu mazi ingona zikamumira bunguri, igihe kizagera, haleluya, wapfuye akimwizera. Hari indirimbo nari ifite iva ngo abapfuye bakimwizera baza banza kuzuka, bamusanganire ku bicu natwe dukurikire, imirimo yose twakoze iza duherekeza, tuziyereka turirimba twambaye imyenda yera. Ni indirimbo nari narahimbiye korari yitwa Alliance, twiga muri université. Abapfuye Bibiliya iravuga ngo inzuzi zizasohora abo zatwaye, ingona zizaruka abo zamize, ibifi bizaruka abo byamize, inyamaswa z'inkazi abo zariye zizabaruka, abantu bazazuka, bazava mu mpande z'isi, niko muri njye avuze ngo bazava mu mpande z'isi, bazava mu nyanja zose, bave mu misozi, bave mu mataba, bagere imbere y'Imana. Haleluya. Peu importe isanduku wamuhambyemo, nimba arabikoze kugira ngo ukore upreshe lo yine liane, ikibi ni cyiza bigomba kujyana. Ibyo wewe niwe bikureba, wagiye wewe aba yarangije, ntabwo azabazwa ibyo mwamukoreye, ntabwo azabazwa ibyo mwakoze nyuma yuko agenda, azabazwa ibyo yakoze mbere yuko agenda. Haleluya. Reka ndangiriza ahangaha. Hari abantu batigeze basobanukirwa ibiri kuba, batigeze basobanukirwa ibiri kuba, ariko ibiri kuba mugiye kubibona,
mugiye kubisobanukirwa noneho abantu bagiye gutangira kwigana muzabibona abantu batangira bazatangira kwigana muzabona amayerekwa nabwo ari kugira kugenda yapize ye kuyapeza imitima y'abantu aho ngo twabonye Imana yatubo yamutweretse ngo ari ahangaha ngo Imana yanyeretse ngo yinjiye mu ijuru ibyo bintu muzabibona muzamenye ko ari ubwami bw'imwije bwo gutegura amayerekwa ameze gutyo nuko bwabikoze kuri uyu nguyu aremoroto aremoroto abantu baramukundaga cyane nanjye naramukundaga cyane yari afite indirimbo nyinshi cyane yari yarayoboye groupe y'abakongomani ya Rwanje na Adoration yitwa Shiro yari afite n'indirimbo yitwa Shiro ariko maze kuvumbura ko iyi ndirimbo ya Le Fruit de mes rêves ari indirimbo l'une des chansons les plus cabaristiques que j'ai jamais vu indirimbo kuko yavuze amagambo neza neza nk'aya kabari nk'ayandi ya Celine Dion arangije anapfuka imbere y'ibendera muri Israel reka rero turangize ntabwo duhamagarirwa kwibuka abacu bapfuye duhamagarirwa kwibuka Yesu Kristo wakomotse mu rubyaro rwa Dawidi akazuka mu bapfuye haleluya abapfuye nyine bacu baba baragiye Imana nibiza aho bagiye reka turangize two gutinda Imana y'amahoro ibamire umugisha kandi mugunye mudusengere turi ku rugamba rukomeye Mana turagushimye turaguhimbaje kigisho cy'uno munsi wumvise ko cyagenze n'amagambo twavuzemo nibyo twagiye duhishura ntabwo twabishura byose urabizi turabizi rero ko tuzakubona kandi tukubona ibintu byose bizagaragazwa nk'ibyambaye busa turashaka rero kuzakureba mu isi turi ku turabashyize nk'abimukira reke tuyinyiramo nta kintu na kimwe cyayo turarekira uduhe ibidukwiriye muri iyi nzira ducamo kugira ngo mwami tukubaheshe iteka ryose ushimwe kuri Imana yumva tubisabye mu izina rya Yesu Kristo amen.